Ni ikigega cyacu. Kasi. Kandi muragwa. Salamu wangu. Sawa. Bimeze bite se? Ntari yaje. Ufite iyihe mpano se? Impano yanjye mba nayisize home tu. Wayibagiwe? Nayibagiwe, mba ngiye mu kazi. Ubusanzwe bakwita nde se? Njye banyita Shimimana Pascal. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziyobowe nande? Donald Trump. Donald Trump. Niwe nibuka. Ubu turi mu buhe mwaka se? Turi mu mwaka wa 2022. 2022. Cyane. Perezida w'Ubushinwa uzi ukuntu yitwa? Ngo nimba ari John Ping, nimba ari John Ping. John Ping. Bamwita Xi Jinping. Xi Jinping. Xi Jinping. Hanyuma se ubu ngubu Yes. impano wavuze ngo wayibagiriwe mu rugo, uzi kuririmba byibuze? Kuririmba? Aha ngaha numva byaba bigoranye. Abahanzi babiri uzi mu Rwanda ni abahe bajya bagukorera? Cyane, uwa mbere ari Jay. Jay Polly. Ngaho mbwira, nkubitiraho nk'akaririmbo ke kagukoraga ku mutima ka Jay Polly. Ngaho twagiye. Ibyo ngibyo se ko byasa. Umwami uganje se? Ninde? Umucakara w'ikaramu se? Cyane, ibyo byose zose ndazizi, Ngaho ariko kubitaho ikibazo kamwe ni none. uko Kubitaho naje kamwe nameze none. neza, dore ubu ngubu igifu kiri gusya ubusa, Reka, nanjye byahatari kuvuga cyane, igifu gisya ubusa ntabwo byakunda. Ubu se ufite chérie? Chérie? Sha, ndimo ndamushakisha. Uri kumushakisha? Cyane. Ubona nukenera chérie se uzashaka umeze ute? Ubwo nyine nzashaka uwo mpuje nawe cyangwa se ufite ibicwa. Ibicwa ni ibiki se? Ni uduceri. Ni uduceri. Ubu ufite imyaka ingahe? Njyewe mfite 25. Wumva uzashaka ugize ingahe? Nka 35. 35.